Naragiye njya ahantu, ntabwo ni yewe, barambwira ati mfite agakobwa nahita keza mwa, ni ukuri kw'Imana. Gusa aho hantu wari wagenda? Naragiye Central Africa, nari najyanye n'agakweto kanjye. Agakweto kanjye bana, nagenda nkagura Central Africa bana. Rero nanjye shinze hajya musohoka. Neza. Ah, ndaryoshye. Cyane tu. None si iminsi myinshi ariko? Ntabwo ari cyane. Shewe, niko najya gukora nkakubura, wagiye he? Waje ryari se? Ayi nka. Rero naraje ndasuhuza, maze gusuhuza nsanga papa wawe arambwira nti umukobwa wanjye ntawe uri hano. Rero wari wagiye hehe? Ubwo se ko batabimbwiye? Aya, none sibyo se ko papa yarambwiye ngo ntabwo wari uriyo, ntabwo wari wagiye kureba abandi basore mwe? Ubu abahe basore najya kureba? Sha, Ndetse ahubwo nimba twarabisekanye naje iwanyu. Wacu he, mama ko atabimbwiye? Ubu no sinzi impamvu. Ehe, uzi uko bampamagaye? Sha, reka mpamagare chérie wanjye turebe aho yaba aherereye. Allo chérie, uri he? Ugeze he? Hanze ndaje, hanze mpite nza, nta kibazo. Nta kibazo. Noneho njye ngiye kuzamuka hahandi haruguru unsange hagati y'umupaka wa Tanzania n'u Rwanda. Ngo ugiye he? Ndataje. Ariko izo ibyo abantu baba bakora turi kumwe ukanga kunyitaho. Rega Sibyo? ni mu rugo iyo hari akabazo kavutse. Ariko nanone sibyo, niba chérie titugeze kure, nkamukunda nkaguha umutima wanjye kose, ukaba ni ushaka kunkunda, ntawe wamfata ukankunda tukajya ku umuntu uje kukureba akanya ko duhuye ni Ntabwo ari uko ngiye kureba abandi, hari akabazo kavutse mu rugo nyine. Sha, aka kanya. Mama ajya kwa muganga ahubwo akanihute, ndaza kuguha. Aje kwa muganga? Urumva Ntawe nyine. nakubesha? Sibyo, tuvugije ukuri, umumaro kwifata kwakura azi ko ari umunsi duhuye gwonyine Ahubwo navuye ku ishuri. Kangenda ahubwo ndaza kuguhamagara kuri phone. Nari Kuguhamagara kuri phone. Urugendo rwiza. Hewe, sha chérie wanjye arankunda bwo. Sha kuko urabizi chérie wanjye ntabwo yanca inyuma. Chérie wanjye ndamuzi ukuntu ateye. Gusa nanone tuba turi kumwe akamanga agiye kureba mama we, ko ntacyo ndamuhamagara numve niba ko rero ariwe yagiye. Ntabwo ko ariwe yagiye, ndajya kumureba. Sawa. Ubwo ukuntu njya nihuta. Ngo wari umaze igihe kinini natakubona mwa. Ubu ariko wagira ureka kubeshya. Nanjye- Ntitwahuye. Amayinite kari ganciranye, niriwe nkurota buri joro, amayinite gaciranye. Nanjye ndavuze mu gitondo nyine aka kanya ndabyutse batangiye kugura utuntu numvishe irungi ko yaraye. Ahubwo umpamagaye nanjye mu kazi mu rugo, mbisize ibintu byose bijwagara, ahubwo nzi. Wari uri muki? Nanjye mu rugo. Wari uri mu rugo bega simbwiye Sibyo ko nkagusanga nari ndi iwanyu mu nimba wari kazi. uri mu rugo, ngiye ko nari mfite umwana. Ntuzi ko nari ndi mu kazi. Ntaribi rero ubwo wari uri mu kazi nyine. Imana ishimwe kubuje pe. Ehe, nanjye nkoresheje, erega ntabwo mba ngomba gutinda. Nari nkukumbuye, ni ukuri kw'Imana pe. Imana irakumaye, irakunyereje, ni ukuri pe. Erega nanjye nakoresheje uko nshoboye. Ndagiye kugenda nicara ku muhanda ari nkubura. Ubu naje nta mwanya mfite. Okay, ubwo uyu munsi ni njye nawe tu, tugomba kuhatwika tukajya sho. Cyane tu. Nanjye uyu munsi naje meze neza. Niyo mpamvu meze. Nishe, ni ukuri pe, wagira ngo sinzi, nanjye naje niteye utuvuta. Uyu munsi ntarebye ndavuga ati wanjye ngomba kumushimira. Yego, ariko sha nawe uri icyuki, ni ukuri kw'Imana uri mwiza pe. Ni ukuri pe, ahubwo umutima wanjye warawutwaye rwibera iwawe wo. Joro. Baratiti. Salama Jerome. Mbese ute? Uri amahoro mwa? Iminsi myinshi, Jerome. Iminsi ibaye myinshi. Ya. Agashati se sha. Sha, nari ndi kumva binaniranye. Byari bigize. Noneho Ngera hano nkubwire batatwumva abantu baba hano. None se uri kuva ese? Sha, nahe mbe nyine kwa nuza kwa nyirabarajonga. Ariko hari akantu nyine, hari ibintu mbo ase. Kamubaza akantu kamwe. Rudomoro amakuru ye bitebye mwa? Rudomoro? Eh. Rudomoro ni uw'amahoro se? Ndamushaka Rudomoro, hari akantu nshaka kumubwira gatoya. Bitewe n'ibyo mbonye mu muhanda, nta kibazo. Mbese ibyo nibyo byatumye wahagira mwa? Oya, humura. Ntabwo ari ukwahagera, ahubwo nyine Ntabwo ari amahoro bo. Nta kibazo. Nyine ni akantu nshaka kumubaza, ntabwo ariko javavu. Ari hehe? Bo. Rudomoro rero. Rudomoro icyo nzi cyo ndamubonye. Umubonye ahagana he? Bo, Mbwira reka vuba. nze mbere, reka nze mbakubwire. Urabona hariya, urumva? Yego. Nuhagera ku nzu nyine hari iy'ibyondo. Ibyondo. Urumva? Umanuke ujye ku yindi iriho ingwa. Ako Urumva? mana. Utambika nka gutya. Urumva? Eh. Uragera ahandi hajya habwo hariho iki? Hariho amabuye. Urumva? Eh. Aha. Noneho uhita ugaruka nka gutya. Aho ndaje firiya je bacana nje garuka. Ariko sha, umuntu uri kundangira. Noneho ntabwo ushaka ko mukurangira. Nose ubu uri kumbwira ati ndaje fi, nongere nje gute, nongere ngingi, nongere nzamuke ku kivoka hari ahantu hora kamwe ndahamenya njyewe vuga ni nahangaha. Bo. Ngo ni hehe? Ni hariya. Hariya harya? Hariya. Oya nako. Ni hariya hepfo. Okay, ntari kundi. Nta kundi. Sawa rero, kankureke kankomeze inzira ntaribi. Nanjye kani n'akazuba kaba Kanje kumureba direct kano kanya. Nyaruka, nyaruka ugere. Sawa, kanyirukanka. Sawa, iminota ingahe ndaba mugeje? Uriya mwana ndamushaka cyane. Sawa. Mbonye Sawa. yicaye yatimaje. Okay, ntacyo. Sinzi Ntacyo. ibyo ari gusereburamo. Si chéri wa Rudomorora? Chéri, tuve hano hantu pe. Ndi kubona akazuba kabaye kenshi, tuve hano hantu. Ko n'izuba uyu munsi ryavuye. Sha, uyu munsi habonetse Wagira hariya agake. Izuba ryari riza ariko turi buze guhura. Oya, ariko ntaribi. Biratubangamiye. Mu kanya gato nk'iminota nk'ibiri hari ahantu ngiye kukujyana aho nateguye tondoni. Ubu ni hehe? Tugende, ntaribi, mu kanya urahabona kanze nyuma hafi y'umunota umwe. Uri kubitekerezaho kuko se wari ahubwo tukagenda. Ni ukuri kanze nyuma y'umunota umwe tugende. Tugereyo tu. Ariko ntaribi, reka tugende tu tujye mbere. Ayiwe Rudomoro we, bikubereye byo. Ngo Rudomoro njyewe akaba Jerome nshuti yanjye na Paracici. Ibintu ntabwo byaba mu gitabo ngo Paracici na Rudomoro. Amakuru ganyu. Urarangiye noneho. Ko munsi ye bukiri karema yewe. Sha, musanze nari gusoma ibitabo by'Imana. Reka nkubwize Uretse maze mbabwire, sibyo? Njya kubaza ukuntu uyu nguyu ikibazo. Uretse Umva, gato, umva, uretse Kanegera. gato, uretse gato, Umva nkubwire, umva nkubwire. uretse gato, uretse nari kubaza ukuntu mu gitabo cy'Imana Paratici baba baramwanditse muno, Jerome bakamushyiramo, nanjye Abyo bakanshyiramo. ntabwo aribyo byatuzanye. Tuza nkubwire wa mwana we. Yego. Uzanywe n'iki? Kandi wowe Urumva, ukunda urumva ukuntu bigenda. sinzebera n'izina ry'Imana undangiye ukuntu umuntu. Yego. Njyewe urumva uyu nguyu Paracici ndamurangiye. Paracici, yego. Noneho murangiye. Uriya mukobwa ni uwawe. Cya gituma cyanjye mwana uzwi icyo gikorwa cyenda guturitsa umutima wa mama atuma asubira iwabo ushaka. Uriya ni wowe wavugaga ikigoryi gusa. Iki ni ikirisha. Ururuka gusa. Kagosa. Uri intanga nyantanga, urumva? Aba wa- Ikimara. Noneho kugira ngo Yewe. ubyumve. Dogoro gusa. Agakweto najya nkavana Central Africa do reka reka nyine yatureka sijya. Guma muri rero wasira kugira wa mwana. Byarakubwiza ukuri, urumva? Chéri wawe. Ese watsenga tuzi kuko ari cyo Chéri kintu wawe ari bagiye kugira. Ese watsenga tu mwivugira ibyanyu, uri kuvuga ibyawe, watse mwivugira. Chéri wawe brigade si wawe. Nuwe. Dingi dingi amufashe mu mayasha. Mana mana mana, dingi dore umwana aramwiyamye sha, nyina mbwe ngo ntazo ngiye kujya azereze bukira kwa chéri wanjye. Yewe, babonye bicaye, babonye bicaye bamatanye nk'intuzi. Bafatanye, ariko urabizi. Harya ngo ni chéri wawe? Ni chéri wawe? Yego. Ni chéri wawe? Ugende, sibyo? Uri chéri wanjye, ni gute mfate chéri wanjye? Ariko amaze nkubwire ngo sibyo, byane gute umuntu aje yifata akajya kunetera umukobwa? Kanuka amaso. Ntabyo wabimbwiye, sibyo? Kanuka amaso. Naya kandi we. Kanura amaso. Ngaho icara sha. Joro joro joro. Ngaho gira. Ari ibintu bitangiye mu buzima bwanjye, sibyo? Njye uri kumbwira ngo chéri wanjye uba mufite ku bitugu. Akira ibitabo byawe wisomere. Ngaho ugomeze usome. Hari ijoro kumata. Uretse, sibyo? Njye ni gute mumbwiye ngo chéri wanjye brigade, uriya mukobwa ushaka kujya mu ahuzwe kwa porotekire twaje kwandikisha mu murenge, sibyo? Baranje barambwira ngo ubwo byakuzazungurwa n'imitungo ya mama, hanyuma nkazanamo ajya. Rurapfuye neza neza, abana bari gupanga iby'ubukwe none ubu ngubu uri mu uzi bashira ibyo barimo. Uzi aho bigeze? Noneho mbonye bari kugira nka gutya, barebe barebe. Noneho yewe nabonye bari baruteruye. Reka reka. Yego. Mbonye bari kugira nka gutya. Uzi ko natigeze mfataho ngo. Noneho bamufashe. Nawe ufata ahangaha, nawe ko narakurutse. Rero ijoro Amerika nkubwira siko ameze. Ufata umwanzuro gwa nyuma, sibyo? Ufata umwanzuro gwa nyuma, ariko ibaze ko umuntu naratanze inkwano babamunje kwa nyirakuru wa nyirasenge kwa marume wa kakawe, umuntu aje kwa portireri agatwanika mu mirenge, none ku mafaranga ganjye uzi ngo natatanze ndagavana. Yego mana yanjye, joro twijendere. Mwagiye. Somera ibitabo byawe. Abana b'abagabo namugira inama. Ibyo tukubwira ntabwo uri kubyumva wowe. Gereka nkurangire ahantu hari njyewe ndi umuntu w'umujama, arumva? Njyewe manutse ndi kwiruka umutima wenda kuvamo, ndi kubandika nze nkubwire, urumva? Boreka nkuhukuri rero. Baragiye, urumva? Bagiye hahandi tujya tunywera, si uhazi? Niho bagiye kwikokingira. Ndamukokinga. Bo uramuca uramuca uramuca. Njyewe mukobwa ngira gutya manza mujane kwa porokireri kwa nyina wa kaka we wa nyogokuru we nyasenge we, tuje gutanga inkwano, sibyo? Hanze angira kuri nta mbyumva, sibyo? Cyumva cyane mama buranye. Brigitte njye mbona hagera sinzi, naherutse yakundana na Rudombo, ariko ejo bundi namubonye nka digidigi. Ese ruriya rukundo ruzamuhira buriya? Yewe, byaranshanze. Si ubundi yazahise mu kuhungu umwe akaba ariwe akunda? Sha, uriya mukobwa njye yaranshanze, basi wenda naramubwiye ati wakitiyemo umwe, arabyanga. Nanjye ejo bundi namubonye ari, ubizi ko akundana na Rudombo? Njye nzi ko akundana Ejo na bundi Rudombo. namukubitanye ari na Rudombo na nuza na dingidingi bambi. Nanjye narababonye, ntabwo ari wowe wenyine. Kandi umuntu amubwira ngo kandi Bizamujyana ingaruka azicuza. Ruriya rukundo ntabwo ruzashoboka, ikigaragara cyo, kubera ko niba udashaka guhitamo umuntu umwe ngo ariwe ukunda. Ikigaragara cyo wasanga bose anababesha. Bose arababesha. None se yaba atababesha yajya agumana na dingidingi cyangwa akagumana na Ariko mu kanya arava kuri umwe, mu kanya agenda ahura n'undi, ubu se urumva bizavamo? Ntabwo bizashoboka ruriya rukundo rwe, no no no, ntabwo ruzashoboka. Ni ugukomeza tumugira inama. Ese ko umuntu amugira inama ahubwo akanavuga nabi? Ehe, ahubwo uramubwira agashaka kugukubita. Uramubwira Ubwo rero akavuga nabi. Nkorera ibintu bimugiraho ingaruka, bizamugiraho ingaruka ari we. Ubwo rero umuntu yaramubwiye ntabwo ajya yumva. Bajya bavuga ngo urira twishe na duke wari ufite ukatubura. Cyane. Ikigaragara cyo azasigara ari we. Bajya bavuga nanone ngo herekanyira ibigusiga ugasiga ibigusanga. Siga Rudomo, ubwo rero ibizamugiraho ingaruka simbizi. Kwa masenge tukaja no kwa marume abaha amafaranga ganjye bakajya bonyine bagiye kuganywera mu mitingi, sibyo cyawe? Ariko nakureba baciye hano cyangwa bagaca akanjaza nabi. Ibyo. Nzamo ahantu heza. Njye mbona ashatse ahantu hari indabyo zikikije hose ngo nkuzane ngo turebe ko twamera neza. Hariho agacucu. Arega ngewe turi kureba mu bushobozi bwanjye n'ibwami nzakugezayo. Hahandi wumva bavuga hajya ngo bahita ngo ikira, nyibutse hajya ngo bahita ngo iki. Ntuzi ndahaza aho uzajya. Hahandi bamwe bamarayika babaga. Ni wowe uhaza ahubwo Aho hano. bamarayika babaga hahandi habaho uturabyo twiza muri Edeni. Aho muri Edeni. Ndumva uba ubizi. Ni ukuri njye nzakujyana muri Edeni pe. Ahantu ubwo Ni heza kabisa. rwose wo kutambwira uri mu bituma. Shangire niriwe mfura utwenda twanjye ndangiye nta kazi nari mfite konyine gusa. Nuko tuza kundeba. Burya urankunda. Ntahandi nari kwirukanye. Gusa uje gukora iki? Ndi kwinekera abantu warangiza Cyumva kino. Abajama bari hano. Rudomoro yarabizi. Nanjye nibyo nari ndi kureba none wowe Nibyo ngibyo. Mbega kurya icyaro. Nkwereke, ariko ndabona ibintu byose wagira ngo ndi kubihuramo nawe, wagira ngo baturoze. Reka tumimubwire bino ntabwo byavamo. Noneho ntabwo tugenda kumubwira. Ntabwo biravamo cyangwa tukubona. Umutima wabyanze nyine kubera kugukunda cyane, ndavuga ati reka nyarukire kwa Jean. Amayinite se nari nyafite? Sinakubwiye ko nahise njya kuyagura mbere yo kuza kuguhamagara? Phone yanjye yanazimye ntabwo wari kumbona. Okay, ariko Imana yabikoze twabonanye. Nta kibazo. Nzagutuza mu kibaya. Turiya mu mazi. Uzi ko ari igihe njya ndyama umwanya wo gufata ukahita nkabona uri imbere yanjye, nabyuka nkahita nkubura pe. Noneho ndaza tujya. Ni ukuri ndabyuka nkahita nkubura, niyo cyagiye ubona nkuhamagaye nijoro nibyo biba bibaye, ni ukuri kw'Imana. Hari ubwo uzasanga nisinziriye. Ariko uyu urajya ugerageza nyine, telefone ndabizi irasakuza pe, aho nanjye umutima uba wabyanze. Noneho yawe njye mbona yishyize muri video. Njye nta kuntu natanze inkwano zanjye kugira ngo kuba mukatisi njyewe mubuze, sibyo se? Hariya ndamubuze, ariko ubu ndamukura hera ese? Ahantu hose nahagiye n'ahantu nahageze, ntuzi ko nacutse ubwonko muri Nyabarongo mbure, oya, Nyabarongo naho nayambiye. Naturutse mu majyepfo, nanyanuka mu majyaruguru, ndamanuka ndacurama cura mu bwonko mbucurika muri Nyabarongo, ariko namubuze. Nakunda, ariko hari amafaranga ganjye arataganga bavuga ngo twebwe ese ubu amafaranga ganjye Rudomo. Amakuru gaho. Unyene mbwa we. Mwaje mugabanya agahinda k'umunsi. Ese ubu hano wicaye uri kugira ikintu? Igihe umuntu yakubwiriye. Ariko uzi ko nabashatse nkababura. Ese wadushakiye? Umva mwereka swa wa mutama turamubona. Fashe ubwonko bwanjye mucuka Nyabarongo, ndazamuka kwa nza ngeze ahandi bafite ikiva kiravuka k'umutuku. Urabona ahantu hameze nk'umwijima? Yego. Mu biti hari urugega, ni nko mu nzu aho hantu babe mwereka ahantu bari, babe mwereka ahantu bari. Cyane mwe ntabwo nzi se. Rero utazagira tebuka tebuka. Tugereyo. Tujene. Yego. Uwo mukobwa ntihari koko tubwize? Ni hari nyine. Arahari mwene. Gezayo, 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 gezayo. Nkubana njye musanze namushiginyura we nawe wakajya ngo Ceceka wakira. Ceceka wakire marema, umva mubwire. None bari Dore ugiye kumanukira hano. Urahazi. Yego. Utari wagera ku Kivumu ukate ku Gijerijeri. Utari wagera ku Gijerijeri uragera ku Gishikashaka. Nkate kwa Susa. Utuzamuka aha. Yego. Utari wagera kwa Susa akanageraho uhita ubona ahantu hari ikidomoro kinini. Uru narwo ruri kukurangira. Kidomo. Mbo uragenda uhita ugwa ku kidomo. Yego. Urumva? Yego. Nugwa ku kidomoro urabasangamo. Genda ubarebe barimo. Oya, uyu ari kukurangira nawe. Ngo ndajya mu Uragenda kidomoro. uzamuka. Yego. Nawe urajya ku kidomoro, inyuma y'ikidomoro bati amazi gatari gagwa nyine, inyuma yaho amazi gatari gagwa naho ngaho. Nyaruka, wabayutse sha. Nyaruka. Turi mu kiraro, turi mu kiraro, irukanka urabagwa, urabagwa. Yego. Aha. Yego. Sawa. Maze kigende kibera imwe, kigende kibera imwe. Bose baramutsinda. Baramutsinda, twigende, sibyo ari kwikora. Musanze ntabwo uhitana. Bose bakomeza ukagenda. Ako nimwe ngo ntekeshe, nimwe ngo ntekere umukobwa kandi hakubwi umukobwa ntuje umugore jya muzibukiye ugenda nawe muri hayi muyango ibintu tubikora dukina sha. Nakubwira ngo kimwe nakubwira ngo. Kuriya tufashe turi inshuti, wanze ukigaragambya ukajya kunetera umukobwa. Ubuzima ntabwo nzakwitura mwa. Tutubyije ukuri. Ndavuze nta n'ikundi kubwira. Nta n'ikubwira. Mwana we, ndakubwira kunyura. Chéri wanjye, amakuru gaho. Kuru gaho. Wari wareba na ndaba mwese ndabarimbura, ndabaritura. Sibyo? Namwe ndabamfata umukobwa mwe. Sinamwe ngo nujya n'umukobwa jumuzibukira ureke kumufataho, sibyo? Mujiture sha. Ndabaritura mwese. Sha. Ndavuga ngo genda mwana, ndavuga ngo genda. Ndavuga ngo genda. Ndavuga ngo genda. Ntabwo nava. Muriture. Ntabwo nava. Aja ari umuntu bareka mu banga arashaje, sibyo? Utanda kugira ngo ndashaje, sibyo? Nakushikinyura. Kandi ukagenda uri kuri, sibyo? Ushaka ko nkuritura? Ushaka ko nkuritura? Uzi n'ikindi se? Umva ariko. Fasha nkwere. Tuza nkubwire. Iki? Twaza mbese, umva. Yego. Uyu ni chéri wawe? Reka nkubwire amateka ganjye make cyane, sibyo? Masegonda make cyane. Twagiye kwa bwana procureur, procureur ansaba ko nzana masenge na marume kaka wa nyirarume akaduca 25,000, sibyo? Nta bitanu. Uyu rero twagiye gushyingiranwa, sinzi impamvu, ahubwo impamvu ya nyana. Kumbe umve. Yego. Kumbe. Kare mubwire mwa bana, sibyo? Twaba turi inshuti, nari nzi ko wampemukira gutya, sibyo? Wenda n'aka kageni ukamfata ukampemukira. Guhera ugu munsi ku itariki 27 z'ukwezi kwa gatanu 2027 na 25, sibyo? Guhera ugu munsi unsibe mu mitima zawe zose, sibyo? Kubwira wowe. Nta undi kubwira. Njye nakubwiye utabona ndi guseka gutya, oya, ndishimye, ndababaye. Guhera ugu munsi. Umuntu ubabaye ameze ute ahubwo? Iki? Guhera ugu munsi, sibyo? Kuko ntabwo ushiramo inkoni. Guhera ugu munsi unsibe mu mitima zawe zose cyane, kuko nutanze ubukire nzakureka, sibyo? Wasigana chéri wawe mwa, sibyo? Rero nawe wenda nawe wafana ibyambaye mwa, sibyo? Bisigarane cyawe. Chéri, kuko nibi wankoze, chéri, chéri, nibi wankoze. Nagukoze ibiki se? Chéri, Buriya si wajya kumbwira ngo nta wundi musore mukunda? Chéri, nibi ngibi kuko wankoze, nibi ngibi kuko wankoze. Utizera ibyo uyu nguyu Niba unkoze, Mana yanjye, umutima wanjye wari uwufashe, urawukinisha, urawukinisha. Mana yanjye, ikibi icyiza ni uko naguhunga. Reka ngende, chéri, reka ngende rwose, nta kindi nakoze. Nawe se Reka uragiye? ngende, reka ngende, chéri, reka ngende. Ugenda. Ariko ibi bintu narabikinishije nzi, numvaga nta ngaruka bizangira, ariko mu nshuti zanjye nta muntu nzemera ko bino bintu bimubaho. Kangende njye kuryama ubwo nyine.